ibipimo mu byukuri ngenderwaho by'imiyoborere iboneye y'amashuri mu Rwanda. Mu byukuri iyo ushaka no kureba umuryango uyobowe neza ureba ku mutwe w'ababyeyi. Buriya ababyeyi iyo bafite gahunda imeze neza usanga n'abana nabo bagerageza ku kwitwara neza. Aha rero mu byukuri hari umuyobozi ahabwa kuyobora ikigo cy'ishuri, ugasanga umwaka urashize, imyaka ibiri, imyaka itatu, aho kugira ngo ikigo cy'ishuri gitere imbere ugasanga kirimo kirasubira inyuma. Ahangaha rero ni byiza kugira umuyobozi ushyiraho icyerekezo cy'ikigo cy'ishuri. Uvuga uti niba bampaye kuyobora ikigo cy'ishuri mu myaka itatu, mu myaka ine, ngaho ikigo nifuza kukihageza. Aho ngaho rero twifuza abayobozi mu by'ukuri bashyiraho icyerekezo cy'ikigo cy'ishuri ku buryo gihinduka mu gihe gitoya. Ikindi, umuyobozi uba ukenewe muri iki kinyejana cya 2021 dukeneye ubu ngubu ni umuyobozi ushobora kuyobora imyigire. Urabona abanyeshuri iyo biga baba bakeneye mu by'ukuri kubona leadership cyangwa se ubuyobozi bubitaho. Kuyobora imyigire ni nk'aho ari leading learning. Ni umuyobozi w'ishuri ushobora kuza ujya no mu ishuri akareba ese abanyeshuri bariga neza, hari ikibazo bafite, ese abarimu barimo barigisha neza, ese abarimu babashe kugera ku ntego zabo. Aha ngaha tukagera no ku kindi n'ikindi gipimo cya gatatu, kuyobora imyigishirize. Umuyobozi w'ishuri buriya utazi kuyobora imyigishirize buriya nta n'icyo aba amaze. Ko ni umuyobozi ushobora kujya no mu ishuri akabasha gucalenjinga abarimu, akareba niba porogaramu bigisha barayigezeho, akanabagira n'inama. Bityo n'amanota abanyeshuri babona akakoresha amanama yiye atandukanye kugira ngo igihe kizakurikiraho hazagire n'ibihinduka. Ikindi ni igipimo cya gatatu, ni cya kane. Cya kane ni ugucunga ikigo cy'ishuri. Managing the school as an organization. Ubundi ishuri ntabwo riyoborwa as a family, nk'umuryango. Ishuri buriya ni rigomba kuyoborwa hakurikijwe amabwiriza. Ntabwo uyobora ishuri nk'akarima kawe cyangwa se ahantu ufite imigabane. Ishuri rigomba guhabwa icyerekezo, rikayoborwa neza kandi rigatanga n'umusaruro. Ibindi bikini gipimo cya gatanu ni ugukorana n'ababyeyi n'umuryango mugari ikigo cy'ishuri giherereyemo. Umuyobozi w'ishuri ukorana neza n'ababyeyi, bityo amenya n'ibyo bashaka. Umuyobozi w'ishuri udashyira igitugu ku babyeyi ngo ababwire ati dushaka iki. Umuyobozi uzi gukorana n'ababyeyi neza, bakumvikana uburyo ishuri riyoborwa, igihe umwana agize ikibazo akaba afite uburyo abimenyesha ababyeyi. Muri za mpande eshatu y'uburezi, muri mpande eshatu y'uburezi tubonamo umubyeyi, tukabonamo ishuri ririmo umuyobozi w'ikigo cy'ishuri n'umunyeshuri. Umuyobozi w'ikigo cy'ishuri rero aba agomba kumenya guhuza aba bantu bose kugira ngo rya reme ry'uburezi ribashe kugaragara. Mu by'ukuri nibyo tuzanabishingiraho tunashaka abayobozi bagiye kwinjira muri ibigo by'amashuri, kubera ko umuyobozi mwiza, umuyobozi uzi gushyiraho icyerekezo cy'ikigo cy'ishuri, uzi kuyobora imyigire, kuyobora imyigishirize, gucunga ikigo cy'ishuri ndetse no gukorana n'ababyeyi n'umuryango mugari ikigo cy'ishuri giherereyemo, mu by'ukuri usanga ibyo uyu muyobozi abikora iyo bamuhaye ishuri rivana aho ryari riri akarigeza aho gahunda y'igihugu yifuza. Yes, hashize hafi amezi ukwezi amashuri atangiye, ndetse bishobora no kugera ku kundi kwezi cyangwa hafi ukwezi abarimu batararangira gushyirwa mu myanya ngo batangire akazi, bavuga gutangira akazi kujya kwigisha. Aho umuntu arebye ku ireme ry'uburezi rishobora kuba rifashe hafi igihembwe abarimu bataraboneka, iryo reme ry'uburezi ntirishobora kuzahura n'ikibazo. Ya mu by'ukuri icyo kibazo ufite gifite ishingiro, gusa mu mikoranire y'ibigo by'amashuri wenda kuri aba barimu batarahagera hari imikoranire ihari, ku buryo mu by'ukuri abana barimo bariga
nubwo bwose abarimu basanzwe bigisha hari amasaha bagiye bongererwaho kugira ngo babashe kwiga abanyeshuri bariga ariko mu by'ukuri mu byumweru nka bibiri ntekereza yuko aba barimu bazaba bageze aho bagomba kujya bagahita bakomereza aho n'aba bandi bari batangiye buri gihembwe mu by'ukuri kizarangira neza abanyeshuri bize ahandi wenda hatari abayobozi b'ibigo by'amashuri hari n'abarimu bactinga ku buryo mu by'ukuri nubwo bwose tutarabashyira mu myanya mu buryo bunyuzwe mu ipiganwa ariko n'ibigo hari ababiyobora ubu ngubu ku buryo ubuyobozi buhari gusa icyo nk'uko nabivuze n'ingamba twafashe nk'urwego rw'igihugu rushinzwe uburezi bw'ibanze bitewe n'ibibazo twagiye tunyuramo umwaka utaha bizaba bigera itangira ry'amashuri abayobozi bashyizwe mu myanya abarimu bashyizwe mu myanya banashatswe mu buryo bwiza kandi na za mitation zose zarangiye yego hanyuma mu kanya mbere ko tuza kwerekeza wenda ku bitekerezo wenda iki cyo dushobora kukigendana kuko kigendanye n'icyo wari umaze kugusobanura kigendanye no gukora interview yari yanditse ngo ehelo ese imyanya yose y'ubuyobozi uzakoreshwa interview cyane rwose ubwo wenda yabazaga ku bayobozi bakuru b'ibigo cyane rwose icyo kibazo barimo kukibaza cyane aho zizakorerwa cyane uko babona byatinze buriya iyo umuntu yatsinze ikizamini nyine cyanditse yego rimwe na rimwe ageze ahubwo atekereza ati na interview niyo yaroreraga ariko icyo tubabwira ni uko iyo interview hari mu itegeko niko biteganyijwe nk'uko deja amaze kwivuga tuzakoresha interview mu turere twose kuri 30 ku buryo itsinda ry'abazakoresha icyo kizamini nyine mu buryo bw'ikiganiro tuzaba amatsinda nyine 30 atandukanye yumvikana azajya mu turere twose kandi mu bufatanye n'uturere birumvikana hari intumwa za minisiteri zaba zihari ndetse n'ibigo bishamikiye kuri minisiteri n'abandi bafatanya ibikorwa bose ku buryo ikigo kizihutishwa ariko nk'uko nyakuba deja ivuze hari ikintu abantu benshi bakunda kwibazaho ko icyo kuvuga ngo abarimu baratinze kandi kuko tuba tubizi ko ariko byagenze ariko hari n'igihe ibisobanuro bindi byiyongeraho bituma abantu babyumva neza buriya uyu mwaka turimo wa 2021 wenda tutagiye ku mwaka w'amashuri ubu tumaze gushyira abarimu mu myanya barenga mu 28,208 ni ukuvuga ngo buriya mu kwa gatandatu kariya za ngaruka za covid mu kwa gatandatu twagiye kurangira umwaka w'ingengo y'imari uherutse tumaze gushyira abarimu mu 28,208 bivuze iki bivuze ko process ya recruitment muri yahise itangira ntibyari bisanzwe gushaka abarimu bangana batyo kugira ngo abanyarwanda babyumve neza ntabwo ari uko twari twirengagije ko amashuri